computer RAM, random access memory, ni kimwe mu bice by'ingenzi bya mudasobwa. Ngo haye ikaze we wahisemo gusobanukirwa RAM. Kuba uriho muri iki kinyejana urasanga utegetswe kugira ubumenyi kuri mudasobwa. Niba ukoresha mudasobwa nta kabuza ukwiye gusobanukirwa RAM. By'umwihariko niba uteganya kugura mudasobwa cyangwa se kuyihitamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, urasanga ukeneye gusobanukirwa icyitwa RAM kugira ngo bizakorohere. Nibutse wowe utarakora subscribe, ukanda subscribe kugira ngo ujye ubona video zitandukanye zigisha tubashyiriraho. Nk'uko izina ry'iki gice ribivuga, random access memory ni short term memory cyangwa se ububiko bw'umwanya muto. Iyo ukoresha mudasobwa yawe ushobora gufungura application zitandukanye. Ushobora gufungura Microsoft Word, byakuzamo ugafungura Excel ukayikoresha, ndetse wakumva bikujemo ukaba wayifunga ugafungura indirimbo cyangwa ukareba filme, kimwe n'ibindi bikorwa bitandukanye ushobora gukoresha mudasobwa yawe. Ibyo byose ubifashwamo na RAM. Uko uhinduranya biriya bikorwa, ufunga kimwe ufungura ikindi, byose ukaba wabikora mu mwanya muto, computer yawe ibifashwamo na RAM. Mudasobwa yawe birayorohera kubika amakuru kuri RAM kurusha uko iyabika kuri hard disk drive, kuri SSD cyangwa n'ahandi ishobora kuyabika. Mudasobwa ibika amakuru kuri RAM, ariko aya makuru ibitseho ntabwo aba ari permanent cyangwa se aba ari igihe kirekire. Iyo uzimije mudasobwa, aya makuru ashobora gutakara. Ndetse iyo wongeye kuyatsa mudasobwa, RAM yayo itangira bundi bushya kugira ngo igufashe kongera gukora akazi ugiye kuyikoresha. Iyo mudasobwa yafite RAM nini, ifunguka mu buryo bworoshye. Programme zitandukanye uzifungura bikoroheye ndetse ushobora kuzisimburanwa mu buryo bworoshye. Ibi bitandukanye n'igihe umuntu aba afite mudasobwa ifite RAM. Ubusabwa kuyikoresha gake, programme uzihinduranya gake gake cyangwa se bikagusaba kufunga bimwe kugira ngo ufungure ibindi. Ngira ngo wabashe kubisobanukirwa. Niba utabisobanukiwe neza reka nguhe urugero. RAM twayigereranya n'ameza yo muri office cyangwa se muri biro. Iyo ufite ameza manini muri biro yawe, ushobora kuba wayaterekaho ibikoresho bitandukanye, ugaterekaho impapuro, ikaramu, ugaterekaho mudasobwa, ndetse waba ufite icupa ry'amazi, ukaba wariterekaho. Uba waterekaho ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye, ndetse kubikoresha birakorohera. Ushobora gutora kimwe wagikoresha, wakumva ukeneye ikindi ukakiyegereza, ndetse kimwe ukacyegeza hirya, byose ukabikora mu mwanya mutoya bitakugoye. Ibi ni kimwe n'igihe umuntu afite computer ifite RAM nini. Ushobora gufungura ama program atandukanye, ukaba wayafungurira rimwe, amwe ukaba wayafunga, ibyo byose ukabikora mashine yawe ibikora yihuta. Ku rundi ruhande, umuntu ufite mashini ifite RAM nto tubigereranye n'umuntu ufite ameza mato muri biro. Iyo ufite ameza mato, usabwa guterekaho ibintu bike. Iyo ugerageje guterekaho ibintu byinshi, bigusaba kubigerekeranya, kubipanga mu bundi buryo bigusaba ubwitonzi. Iyo ushaka kubisimburanwa mu ntoki, ukoresha kimwe wegeza ikindi hirya, ngira ngo urabyumva ko ibyo bitazakorohera nk'umuntu ufite ameza manini. Ni kimwe n'umuntu ufite mashini ifite RAM. Iyo ushaka gukoresha amaprogramu atandukanye, funga imwe uyifungura, ukora ibikorwa byinshi bitandukanye, iyi mashini ntabikorohera. Nibwo usanga mashini igenda yibana bya hato na hato. Ngushimiye kuba wabanye natwe. Niba wakunze iki kiganiro, kanda kuri subscribe. Ndetse
Mu biganiro bitaha tuzagufasha gusobanukirwa ibintu by'ingenzi ushobora kwibandaho mu gihe ugiye guhitamo mashine cyangwa mu gihe ugiye kugura mashine ukaba wagura mashine nziza ifite ubushobozi bwo gukora akazi kawe neza. Nkurangire muri House of Technology tugufitiye mashine z'ubwoko butandukanye ndetse zikora neza ku giciro gito. Uramutse wifuza kugura mashine watugana. Tugufitiye ubwoko butandukanye bwa mashini. Mwakoze kubana natwe.